Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 16. Yesu yima Abayuda ikimenyetso. Abafarisayo n'Abasadukayo baraza bamusaba ngo abereke ikimenyetso kivuye mu ijuru kugira ngo bamugerageze. Arabasubiza ati: iyo bugorobye muravuga muti hazaramuka umucyo kuko ijuru ritukura. Na mu gitondo muti haraba umuvumbi kuko ijuru ritukura kandi ryirabura. Muzi kugenzura ijuru uko risa, ariko munanirwa kugenzura ibimenyetso by'ibihe. Abantu b'iki gihe kibi bishimira ubusambanyi, bashaka ikimenyetso ariko ntacyo bazahabwa keretse icya Yona. Abasigaye aho baragenda. Abigishwa bajya hakurya, ariko bibagiwe kujyana imitsima. Yesu arababwira ati: mumenye mwirinde umusemburo w'Abafarisayo n'uw'Abasadukayo. Bariburanya ubwabo bati: ni uko tutazanye imitsima. Yesu arabimenya arababaza ati: mwa bafite kwizera guke mwe, igitumye mwiburanya ubwanyu ni uko mudafite imitsima? Ntimurajijuka? Ntimwibuka ya mitsima 5 ku bantu 5000 mwujuje intonga zingahe? Cyangwa ya mitsima 7 ku bantu 4000 mwujuje ibitebo bingahe? Ni iki kibabujije kumenya yuko ntababwiye iby'imitsima? Keretse ko mwirinda umusemburo w'Abafarisayo n'Abasadukayo. Nuko bamenya yuko atababwiye ko birinda umusemburo w'imitsima, ahubwo ko birinda imyigishirize y'Abafarisayo n'iy'Abasadukayo. Petero ahamya ko Yesu ari Kristo. Nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo, abaza abigishwa bati: abantu bagira ngo Umwana w'umuntu ni nde? Baramusubiza bati: bamwe bagira ngo uri Yohana Umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe mu bahanuzi. Arabasubiza ati: ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndi nde? Simoni Petero aramusubiza ati: uri Kristo, Umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramusubiza ati: urahirwa Simoni wa Yohana, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti uti Petero, uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Maze yihanangiriza abigishwa ngo batagira uwo babwira ko ari we Kristo. Yesu asobanura iby'inzira y'umusaraba. Yesu aherako yigisha abigishwa be ko akwiriye kujya i Yerusalemu, akababazwa uburyo bwinshi n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi, akicwa akazazurwa ku munsi wa gatatu. Petero aramwihererana atangira kumuhana ati: biragatsindwa Mwami, ibyo ntibizakubaho na hato. Arahindukira abwira Petero ati: subira inyuma yanjye Satani, umbereye igisitaza, kuko ibyo utekereza atari iby'Imana, ahubwo utekereza iby'abantu. Maze Yesu abwira abigishwa bati: umuntu nashaka kunkurikira yiyange yikorere umusaraba we ankurikire, kuko. Ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye azabubona. Kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi, niyakwa ubugingo bwe? Cyangwa umuntu yatanga iki gucungura ubugingo bwe? Kuko Umwana w'umuntu azazana n'abamarayika be afite ubwiza bwa Se, agaherako yitura umuntu wese bikwiriye ibyo yakoze. Ndababwira ukuri yuko muri aba bahagaze hano harimo bamwe.